Twongere tubahe ikaze kuri Akomos YouTube channel. Ese waba uri gushaka akazi, warabuze akazi, warabuze ahantu wakura akazi, ariko ubu ngubu ndahangaha kugira ngo naje kurangira akazi. Ni akazi rero hakenemo abantu 10. Niba rero wararangije kaminuza ufite bachelor degree, uyu mwanya wa field enumerator ntugucike muri iki kigo cya African Wildlife Foundation. Ahangaha rero murabona yuko bari gushaka abakozi, recruitment of field enumerator. Bakeneye abantu 10 kandi abantu bakazakorera he mu karere ka Musanze mu murenge wa Kinigi. Itariki ya nyuma yo kurangiza gusabumitinga nyishyizeho iyi video, nyishyizeho bukerewe, ariko ku muntu w'inkwakozi arahita akora application, hanyuma imyanya 10 ahita abonamo akazi. Deadline ni ku itariki 21 z'ukwezi kwa gatatu 2025. Sorry, mwihanganaho gato, ni 2025 kuko iri tangazo nibwo rigisohoka. Hanyuma rero African Wildlife Foundation akaba ari ikigo gikorera mu midugudu 4 igize umurenge wa Kinigi, ariyo Miyase, Nyakigina, Nyarusizi and Gahura. Bakaba bari gushaka abantu 10 bari qualified ku mwanya wa field enumerator. Bimwe rero mu bizibandwa cyangwa se ibyo bazaba bashinzwe gukora harimo conduct interview with respondent and collect data according to the designed survey questionnaire, ensure accuracy and completeness of data collected, complete online data form and submit them in a timely manner, maintain confidentiality and ensure ethical conduct of interview. Hanyuma kugira ngo applying bisaba iki? Kuba uri umunyarwanda, kuba ufite bachelor degree, yes, kuba hari ahandi wakoze ugena data collection kuri tere, ariko ibi ngibi ntabwo ari mandatory, kuba uzi kuvuga neza ururimi rw'icyongereza n'ikinyarwanda, kuba ufite ubushobozi bwo gukorana n'abandi, gukora as team, kuba ukorera ku gihe, punctuality. Ibi rero akaba ariyo by'ingenzi kugira ngo ubashe kuba wakwaparinga kuri uyu mwanya. Kuba ufite rero experience mu gukoresha mobile data collection tools, urugero hano batanze nka za Kobo Collect, Survey 1, 2, 3. Familiar with survey methodology and data management practice, ability to work flexible hour including weekend. Hanyuma rero niba ubona wujuje ibisabwa kwa applyinga, interested candidate are invited to submit their application including harimo CV. Uragutegura CV yawe neza, ugategura n'icyo bita cover letter, ugategura copy of identity cyangwa se copy irangamuntu ndetse na copy ya degree ndetse n'aba reference. Ahanga aba reference ubundi bagomba kwaka aba reference aba ari abantu 3 b'ingenzi bakuzi neza. Ashobora kuba ari umukoresha wawe wa nyuma, cyangwa se ashobora kuba ari undi muntu ukuzi neza, ushobora gushyiraho nka referee kugira ngo nibiba ngombwa bazamuhamagare bamumenyesha cyangwa se bashaka kubaza amakuru yawe. Application rero zoherezwa kuri rw@procurement@awf.org. Deadline rero nkuko nabibabwiye ku itariki 21 z'ukwezi kwa gatatu 2025 ku isaha ya saa 11 z'umugoroba. Application rero zizoherezwa nyuma, ntago zizakirwa. Ukeneye andi makuru ushobora gukontakta uyu bita Philibert Iragena, akaba ari program manager, kuri telefone 0788514611 cyangwa se kuri email piragena@awf.org. Iri tangazo kandi ryashyizeho umukono na Nsabimana Patrick, akaba ari country coordinator Rwanda African Wildlife Foundation. Nkuko muri kubibona rero murabona ko iri tangazo riri open ku bantu bose barangije kaminuza. Nta yindi experience bari gusaba usibye kuba uzi gukoresha izi za Kobo Collect na za Survey 1, 2, 3, kandi ibingibi kumenya kubikoresha uwaguhaye ino system nawe wahita uyikoresha, ntago bikomeye cyane. Gusa iyo ugiye gukora ikizamini kuri position ugomba kwiyorienta kuri ziriya software Kobo Collect na Survey, kuko akenshi iyo bagiye kubaza ikizamini nizo bakoresha kugira ngo
byibuze barebe ko ufiteho ubumenyi no kuba wabasha kuba wabikoresha. Nk'uko nababwiye rero, ikigo ni African Worldwide. Niba ufite bachelor degree icyo waba warize cyose, wemerewe kuhaparanga kuri aka kazi, kandi bahemba neza rwose, bahemba neza, nicyo nakwizeza. Hasigaye iminsi 2 rero kugira ngo deadline igere. Icyo nagusaba ni ukuba wategura CV yawe neza na cover letter, copy of IDT, copy ya degree ndetse na barifare 3, ukohereza kuri no email iri kuri ekara yawe bitarenze ku itariki 21 z'ukwezi kwa gatatu 2025. Inako munsi rero abantu 10 bakeneye ni benshi cyane, kandi nawe niba utegereje akazi ushobora kuapplyingamo hano, ubundi ugategereza ukazakora interview. Hano ni honest, bisaba kuba wiyizeye kuri ziriya Microsoft cyangwa se ziriya mobile data collection tools, ukaba uzi kuzikoresha neza, hanyuma nawe ukaba wakwibonera akazi n'amafaranga meza. Ahantu baba basaba bachelor degree rwose, kandi bazakoresha ibizamini byose. Hano mba nkwijeje neza yuko harimo amafaranga atubutse. Niba rero utarabona akazi ufite bachelor yawe degree, kora application hano rwose, kora application nkuko mvuye kuba wakora application. Iyi rero nako munsi utundi tugiye kubagezaho. Ciao, kora subscribe usangize n'abandi, ubundi twibonere akazi hano kuri Akumunsi. Ciao.